Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Yesu ashimwe nejejwe n'Imana yongeye kumpa uburyo bwo kuganira namwe mu ijambo ry'Imana Imana yacu ibishimirwe kandi nshimira n'ubuyobozi bwa studio yacu yantumiye kugira ngo tuganire mbere ya byose mureke tubanze dusenge mwami Imana yacu mana nziza mana idukunda turagushimye uyu mwanya uburyo bwiza duhaye bwo kumva ijambo ryawe kandi turagusabye uwiteka mana y'agakiza kacu kugira ngo umwuka wera tubere umuyobora kandi abari wowe wo kutwigisha ntabari twe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro tubisabye imana mu izina rya Yesu amen amen tugiye kuganira ku ntego ivuga ngo imana ica inzira aho zitari turifashisha amagambo dusanga mu gitabo cya mbere cy'abami igice ni cya 17 duhere ku murongo wa mbere turageza ku murongo wa 16 dusome ayo magambo mu izina rya Yesu bukeye Eliya witishubi umwe mu basuhuke bigareyadi asanga habu aramubwira ati ndahiye uwiteka imana ya Isiraheli ihoraho iyo nkorera iteka yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi myaka keretse aho nzabitegekera hanyuma ijambo ry'uwiteka rimugeraho ritiva hano ugende werekere iburasirazuba wihishe iruhande rw'akagezi kitwa Kerite ahateganye na Yorodani uzajye unywa amazi yako kandi ntegetse ibikona kujya bikugemurirayo nuko aragenda agenza uko Uwiteka yavuze ajya kuri ako kagezi Kerete ahateganye na Yorodani agumayo ibikona bikajya bimuzanira umutsima n'inyama uko bukeye uko bwije kandi akajyanywa amazi yako kagezi hashize iminsi ako kagezi karakama kuko nta mvura yagwaga muri icyo gihugu bukeye ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti haguruka ujye Iserafati habasidoni abariho uba hariyo umugore w'umupfakazi niwe ntegetse kugutunga nuko arahaguruka agiserafati ageze ku irembo ry'umudugudu asanga umugore w'umupfakazi utoragura udukwi Eliya aramuhamagara aramubwira ati ndakwinginze nzanira utuzi two kunywa mu gacuma nuko ajya kuyazana akigenda aramuhamagara ati ndakwinginze unzanire n'agatsima mu ntoki nawe aramusubiza ati nkurahiye uwiteka imana yawe ihoraho nta gatsima mfite keretse urushyi rw'agafu nshigaje mu giseke n'uturanguzwa tw'amavuta mu mperezo ubu dore ndatoragura udukwi tubiri kugira ngo nsubire mu nzu nkivugire n'umwana wanjye ngo tukarye twipfire Eliya aramubwira ati witinya genda ubigenze ukuvuze ariko banza umvugireho akanje ukanzanire hano maze ubone kwivugira n'umwana wawe kuko Uwiteka Imana Isiraheli ivuze itya ngo icyo giseke ntabwo kizaburamo ifu n'amavuta ntabwo azabura muri iyo mperezo kugeza ku munsi Uwiteka azavubira isi mvura nuko aragenda abigenza nk'uko Eliya yamubwiye kandi uwo mugore na Eliya n'abo mu rugo rwe bamara iminsi babirya icyo giseke nticyaburamo ifu n'amavuta ntiyabura muri iyo mperezo nk'uko Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Eliya twakire neza ijambo ry'Imana nababwiye ko tuganira ku ntego igira iti imana yacu ica inzira aho zitari ndashaka ko tuza kuganira kuri ayo magambo twifashishije ingero dusomye hano zabaye ku mukozi w'imana Eliya nk'uko tumaze kubyumva Eliya yari umuhanuzi
kandi yari umuhanuzi ku ngoma ya Ahabu. Eliya rero yarahanuye ibintu bikomeye imbere ya Ahabu, amubwira ko imvura itazagwa, hagiye gutera inzara, hagatera amapfa, kandi ibyo bikazamara imyaka igera kuri itatu. Ntabwo cyari ikintu cyoroshye rero imbere y'umwami kwakira ubwo buhanuzi, aho inzara igiye gutera igihugu, aho amapfa agiye kuza. Ntabwo bwari ubuhanuzi bworoshye. Abantu ntabwo dukunda ubuhanuzi natwe bukomeye, ahubwo dukunda ubuhanuzi butubwira ibyiza. Ahabu rero yarabwiye ubuhanuzi navuga ngo bukomeye, ariko Eliya yarabihanuye abitegetswe n'Imana. Ni ukubera iki igihugu cya Isiraheli cyari kibonye, cyari gitumweho ubuhanuzi bukomeye nk'ubu ngubu? Iyo turebye mu bice bibanza, turebye nko mu gice cya 16 duhere ku murongo wenda wa 29, dusomemo amagambo makeya kugira ngo twumve impamvu Imana yari iteje amapfa mu gihugu cya Isiraheli. Reka tugere ku gice cya 16 mu murongo wa 29, dusomeho imirongo mikeya. Haravuga ngo mu mwaka wa 38 Asa umwami w'Abayuda ari ku ngoma, Ahabu mwene Omuri yimye muri Isiraheli, amara imyaka 22 ari ku ngoma ya Isiraheli atuye i Samariya. Ariko Ahabu mwene Omuri akora ibyangwa n'Uwiteka kurusha abamubanjirije bose. Nuko bimubereye bito kugendera mu byaha bya Yerobowamu mwene Nebati, ariyongeranya arongora Yezeberi umukobwa wa Etibari umwami w'Abasidoni, aragenda akorera Bali arayiramya. Yubakira Bali icyotero mu nzu ya Bali yari yubatse i Samariya, kandi yiremera Ashera, ndetse Ahabu uwo arusha abandi bami b'Abayisiraheli bamubanjirije bose kurakaza Uwiteka Imana ya Isiraheli. Ngiyo impamvu nyamukuru yatumye Eliya ahanura amapfa kumara imyaka itatu. Nuko umwami wa Ahabu yakoze ibyaha bikomeye cyane. Umwami wa Isiraheli ngo yifatanyije n'abami bamubanjirije bakoze ibintu bibi muri Isiraheli, ngo yifatanyije na Yerobowamu, kandi nawe wari umwami nawe wakoraga ibizira bikangwa n'Uwiteka. Ariko Bibiliya yatubwiye ngo yabonye kwifatanya na Yerobowamu no kugendera mu mico ye bitamunejeje, ngo ariyongeza arongora Yezeberi umunyasidonikazi. Uyu Yezeberi Bibiliya imuvugaho ko yari umugore mubi cyane, ko yari umugore w'umunyamahanga kazi. Hari aho twibuka ngo yicishije Naboti. Buri gihe ngo Ahabu yicaga Naboti amuhora uruzabibu rwe, yari yabitegetswe n'umugore we Yezeberi. Abakurikira amateka ya Bibiliya bavuga ko uyu mugore Yezeberi yari umugore mubi cyane, utegeka umugabo we akamuyobora mu bizira. Ibyo byatumye rero azana n'Imana ze azinjiza muri Isiraheli, azihereza umugabo we Ahabu. Hanyuma Ahabu aracanganyukirwa, ahumunga amaso, ava mu byizerwa nk'umwami w'ubwoko bw'Imana, nawe abongamira ku bizira by'abanyamahanga afashijwe n'umugore we. Ntabwo ari ibyo gusa, ntabwo yagendeye mu nzira ya Yerobowamu gusa cyangwa ngo arongore umugore w'umunyamahanga kazi, ahubwo ngo yiremeye na Ashera nayo arayubakira. Mbese Ahabu umutima we waragiye urazimuka, uzimuka Imana, Isiraheli yose ayubakiramo ibyo bigirwamana. Abanyarwanda baravuga ngo umwera uturutse ibukuru bucya wakwiriye hose. Bene data, tujye dusengera abayobozi bacu, kuko iyo abayobozi bacu batubashye Imana bibasha kugira ingaruka mu bihugu byacu.
iyo abayobozi b'itorero batubashye imana bishobora kugira ingaruka mu itorero ry'imana iyo mu miryango yacu abakuru b'imiryango batubashye imana bishobora kugira ingaruka mu miryango yacu imana iturengere kandi idufashe kugira ngo twitandukanye n'ibinyamahanga twitandukanye n'ibitavuga imana twitandukanye n'ibigirwamana by'amahanga kandi aha nahageze ndebye ukuntu ahabu yarongoye umugore w'umunyamahanga kazi wundi cyaraziraga muri Isiraheli pe cyaraziraga kurongora umugore cyangwa gushaka umugabo w'umunyamahanga kazi uri mu Isiraheli ariko ahabu yabirenzeho rero arabikora bituma umugore amuzanira kaga gakomeye aha nahageze numva ndasabira urubyiruko rwacu cyane kuko murushako bisaba kwitonda murushako bisaba gusenga kuko urebye nabi hari abavuga ati ngiyewe na nashaka uwo mbonye na ndi umukristo nshobora gushaka n'uwo hanze nkazamuzana nkamubwiriza ariko bene data bana bacu urubyiruko rwacu mujye mwitonda ni uri umukristo usenga imana ikuyobore mu nzu y'imana harimo abafasha beza twe kuzikururira cyangwa mwe kuzikururira ba Yezebeli abanyamahanga kazi abanyamahanga kugira ngo babazanire ibizira byabo ibyo byaha rero byose kwifatanya n'amahanga kuramya ibigirwamana no kubyubakira ibi nibyo byazana Isiraheli akaga gakomeye bituma imana izinukwa bituma rero imana itumeri ati genda ubwira habo ko bagiye kubona kaga gakomeye ahabu amaze kumva ubwo buhanuzi yararakaye arakarira Eliya ashaka kumwica ashaka kumwica ibi nibyo byatumye rero inkuru twasomye imana ibwire Eliya ngo nahunge nahunge ave muri Isiraheli ahungira mu gihugu cy'Abasidoni hanyuma ariko imana iramubwira iti Eliya genda uve hano mu gihugu cyanyu kuko hagiye kuba ibikomeye noneho uhunge ariko nzabana nawe haleluya nzabana nawe kandi nzagutunga ntuzagira ikibazo nubwo abandi bazaba bari bakwicwa n'inzara nubwo abandi bazaba bari bakwicwa n'amapfa ariko wowe kuko uri umukozi wanjye kandi wagumye mu byizerwa mbona ko Eliya yaragerageje cyane hari aho Eliya yigeze kuvuga abwira imana igihe yari arimo ahunga aravuga ati ni njye njyenyine muhanuzi usigaye muri Isiraheli utarapfukamiye Bayali ariko imana iramubwira iti ntago ari wowe wenyine Eliya ahubwo hari n'abandi ngenzi batapfukamiye Bayali ariko mwumva ko Eliya byibuze yari yaragerageje yari yaravuze ati nubwo abandi bazapfukamira Bayali njyewe sinzapfukamira Bayali njye nzakomeza mpanga amaso kubiteka nuko iyo mana yacu icinziraho zitari yerekeza Eliya ahantu yari imubwiye guhungira yari imubwiye guhungira ahantu ngo kukageze akagezi bakavuze ngo kitwa Kereti iramubwira iti uzajya unywa amazi yako kagezi kandi iramubwira iti ntago uzanywa amazi gusa oya ahubwo nzajya nguha n'umutsima nzajya nguha n'inyama imana ivuga ikintu gikomeye iti nzategeka ibikona ngo abe ari byo bijya bikugemurira kandi koko ngo Eliya yaragiye imana imufukurira akagezi aragenda ajya ikereti akajyanywa amazi yako kagezi noneho ku murongo wa gatandatu Bibiliya yatubwiye ngo ibikona bikajya bimuzanira umutsima n'inyama uko bukeye uko bwije kandi akajyanywa amazi yako kagezi icyubahiro kibi cy'Imana ndimo ndatekereza aha hantu nahabonyemo igitangaza gikomeye cyane mu gihe abandi barimo kwicwa n'inzara barimo kwicwa n'amapfa Eliya we yaraguwe neza burya hari igihe Imana irengera umuntu Imana ikamurinda mu bikomeye hariho ibikomeye mu gihugu hariho ibikomeye bimukikije
ariko kubera icyo yavuganye n'Imana kubera isezerano yavuganye n'Imana Imana ikamurinda muri ibyo bikomeye murumva abandi bose bari babuze amazi bafite amapfa ariko we Eliya we yarafite aho kuvoma amazi yarafite aho kunywa amazi mu gihe abandi barimo bicwa n'inzara Eliya we ngo kwigaburo rye ntago haburagaho umutsima nta nubwo haburagaho inyama ibi ni igitangaza gikomeye aho nasomye mu busobanuro numvise basobanuraga kubundi inyama n'umutsima ni ntago ari ibiryo bisanzwe ntago byari ibiryo bisanzwe muri kiriya gihe ahubwo byari ibiryo by'abakomeye byari ibiryo by'abami ubundi bavuze ngo muri ubwo busobanuro ngo inyama n'umutsima babiryaga mu minsi mikuru babiteguraga mu minsi mikuru kandi natwe abanyarwanda turabizi abenshi abantu babona inyama ntago ari bose ahubwo abantu usanga nko ku minsi mikuru ya noheli n'ubunani niho bagerageza akavuga bati natwe tuzakora uko dushoboye turye inyama ariko Eliya we yazibonaga buri munsi kandi zije no mu buryo bw'igitangaza kuri iyi ntego rero dufite buriya Imana n'ubundi igikora ibitangaza mu buzima bwacu ugasanga Imana itungishije umuntu ugasanga Imana ibeshejeho umuntu ugasanga Imana irengeye umuntu niko byagendekeye Eliya Imana ishimwe kuko yamuciriye akayira ariko mu minsi yakurikiyeho ku murongo wa karindwi hatubwiye ngo hashize iminsi ako kagezi karakama kuko nta mvura yagwaga muri icyo gihugu ibi bintu nabyo birakomeye cyane urumva mu gihe Eliya yararimo anywa amazi yararimo arya umutsima yararimo arya inyama mu bitangaza agiye kubona abona n'akagezi nako kagize gate karakamye ibintu rero biba mayobera mu mvugo y'iki gihe ubanza Eliya byaramucanze nk'uko hari igihe umuntu ashaka kubona hari ikintu yari yishingikirijeho akabona kirahagaze hari igihe umuntu ashobora kuba yari afite akazi kagahagarara hari igihe umuntu ashobora kuba yari afite umushahara ugahagarara hari igihe umuntu yareba yari afite ibimutunga bihagije byuzuye muri stoke yareba akabona byashize hari igihe umuntu ashobora kuba yari afite amafaranga kuri konte akabona arashize ntayandi asigaranyeho icyo gihe biba ari igihe kitoroshye kandi ari igihe kimukomereye ariko ahangaha Imana nayo yongeye guca inzira kuri Eliya haleluya Imana yongeye kumucira inzira iramubwira iti Eliya namenye ko amazi yashize haleluya Imana igibona ko hari ibyo dukeneye Imana igibona ko hari ibidukwiriye Imana igibona ko hari ibyo twari dufite bigahagarara hari byari bibeshejeho umuntu bigahagarara ariko iyo umuntu akomeje kubaha Imana ntago Imana irekeraho haleluya ntago Imana irekeraho gukora ntago Imana ivuga ngo bya bindi nari naraguhaye birahagije birahagaze ngo ikureke ntago Imana ijya yifata amapfubyi ngo ivuge ngo nange musiko mbigenza hoya Imana yacu yagize undi mugambi kuri Eliya dukunda kuvuga ngo ni plan B Imana icindi nzira ya kabiri rero ku murongo wa munani niho twabibonye ngo bukeye ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti haguruka ujye Serafati Imana ishimwe cyane mu gihe ibyari bitunze Eliya bwa mbere bihagaze Imana ica izindi nzira bene data mbona dukwiriye kwiringira Imana kuko Imana ntago ireka abantu bayo ntago inanirwa ibibazo byacu ahubwo igihe cyose buri iyo umuntu ageze mu kibazo nabonye ko Imana ifite igisubizo iyo utegereje ukihangana ukaba maso ugasenga ukirinda kwijujuta ukirinda
kwituka ukirinda kwivovotera imana byanze bikunze hari ikindi gisubizo ubona kandi wakibona ukumva nacyo kirakunyuze kuko dufite imana ica inzira aho zitari rero Eliya ahantu yabwiwe nanone kwimukira avuye kukageza ikereti nawe haratangaje imana yaramubwiye ngo noneho ngo nagiserafati ngo hari umupfakazi ngo niba imana itegetse gutungeriya bene data aha hantu narahageze numva ntangara imana kandi ariko nibaza n'ibibazo byinshi ibaze Eliya nk'umuhanuzi buriya abahanuzi bari abantu banakomeye muri kiriya gihe bari abahanuzi bakomeye abahanuzi bakorana n'imana bari abantu bazwi ariko kubwirwa ngo najye ku mupfakazi ni ibintu bisa nk'aho bitumvikana ni ibintu bisa nk'aho mu bwenge wagira ngo ntibishoboka ariko nk'uko navuze ko imana ica inzira aho zitari niko biri kuko urumva kumubwira ngo najye ku mupfakazi umupfakazi se kandi nubundi kiragiye uhugu nacyo bakitubwiye ko nacyo cyarimo inzara ubwo umupfakazi murumva ari kugaburira ikeriya byari ni ibintu rero mu bwenge bwacu bitumvikana ariko ku bwenge bwacu butandukanye n'ubwenge bw'imana kandi koko Eliya ngo yaragiye ageze aho ngaho iserafati abona uwo umupfakazi ngo yari arimo atoragura udukwi ndetse bibiliya yatubwiye ngo twari udukwi tubiri gusa urumva n'ibyo yari agiye guteka nawe ubwo ntibyari bimuhagije kandi koko bibiliya yanatubwiye ngo uwo mupfakazi yaramubwiye ngo rwose mbabarira winsaba agatsima wingora nanjye urabona ndimo natoragura udukwi tubiri narangiza nkaturya narangiza nkipfira n'umwana wanjye cyari igihe gikomeye cyane mutekereze rero ahantu Eliya yarahungishirijwe ashobora kuba yaratangiye kugira imitima myinshi ashobora kuba yaragize amajwi menshi mu mutima ashobora kuba yaribajije atari ku iyi ni imana nakoreye ashobora kuba yaribajije ati ariko si imana yo nkingerageza ubundi sinyohereje ku mupfakazi umupfakazi si ubundi we afite iki ntago byari bihe byoroheye Eliya ariko tujya tunyura mu bihe bikomeye umuntu akaba yakwibaza ibintu byinshi umuntu akaba yagira amajwi menshi umuntu akabona ikibazo akumva nta gisubizo akumva abuze ibyiringiro ariko imana yacu iguma ari imana kandi iyo tubuze uko tubigenza yo ntago ibiri kubigenza cyubahiro kibi cy'imana iyo tubuze icyo dukora imana yacu yo ntago ibura ikikora imana yagiriye neza Eliya kandi igirira neza n'uwo mupfakazi ndetse n'umwana we ngo Eliya amaze kwaka uwo mupfakazi agacuma k'amazi amwatse no kugatsima yaramubwiye ati gerageza ugire vuba Eliya bigaragara ko yanahageze ashonje yahageze yakubititse gerageza ugire vuba umvugira ku gatsima ukanzanire hanyuma umupfakazi asa n'ushaka kwanga ati subunge ndakamuha bigenze nte ariko Eliya aramubwira ati witinya haleluya witinya nyarikira kanjye nawe uraza gusubirayo wiyarikire akawe n'umwana wawe hanyuma umupfakazi ngo yageze vuba amwarikira ku gatsima amuzanira n'agacuma k'amazi Eliya aranywa ararya arahembuka hanyuma bibiliya yatubwiye ngo ku murongo wa 14 niho twabibonye ngo icyo giseke ntabwo kizaburamo ifu n'amavuta ntabwo azabura muri iyo mperezo kugeza ku munsi Uwiteka azavubira isi imvura tugeze ku murongo wa 16 ngo icyo giseke ntikizabura n'ifu n'amavuta
ngo icyo giseke ntikigeze kiburamo ifu n'amavuta ntiyabura muri iyo mperezo nk'uko Uwiteka yavugiye mu kanwa ka Eliya icyubahiro kibi cy'Imana. Mu gihe umupfakazi yatekerezaga ko ubwo agafu ka nyuma n'utuvuta twa nyuma bishize, Imana yaciye izindi nzira igambiriye gutungisha Eliya, ariko umupfakazi n'umwana we nabo bagira bate babyungukiramo. Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ni Imana ica inzira aho zitari, kandi ni Imana ikura ibishoboka mu bidashoboka. Hahandi umupfakazi nawe yibwiraga ko bagiye kurya ifunguro rya nyuma barangiza bakipfira, ahubwo biragaragara ko Imana ihashyize ibyuzuye, ikahashyira ibisaga, ikahashyira n'ibisendere. Imana ishimwe ngo guhera uwo munsi Eliya yagera mu rugo rw'uwo mupfakazi, ifu ntago yigeze ibura mu giseke, kandi n'amavuta ntago yigeze abura mu mperezo nk'uko Imana yari yabwiye Eliya. Bene data, rero Imana yacu ni Imana ishyira ubuzima aho butari buri, kuko uyu mupfakazi yumvaga we agiye gupfa n'umwana we birangiye, ariko kubera Imana nta nabyo ni igitangaza, nabyo ntago byumvikana aho byaturutse, ariko Imana igishobora ibyo tudashobora. Bene data, dukwiriye kwiringira Imana yacu, kuko ni Imana koko ikora ibyo twebwe tudatekereza, ariko ikabeshaho abayiringiye. Imana yacu idusaba ko tuyikiranukira. Ubundi ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyo muzi namwe nanjye ndabizi. Iyo ni Imana ibitubwira ngo ibyo tuzi nayo irabizi, bishatse kuvuga ngo ibibazo twaba dufite ibyo ari byo byose Imana yacu nayo igize gute, nayo irabizi. Icyo dusabwa ni ukuyiringira kandi tukayizera, tukamera nk'uriya mukozi wayo Eliya, tukitandukanya n'ibizira biri iruhande rwacu, tukitandukanya n'ibizira bidukikije, tukitandukanya n'ibitagira umumaro, Imana ikatugirira neza. Imana yacu ni Imana ibeshaho. Imana yacu ni Imana itungisha abantu. Muri iki gihe cya COVID numvise nibaza ibibazo byinshi muri ya lockdown ya mbere, guhera mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya 15 kuzamura, abantu benshi batakaje akazi, abantu benshi bagira ibibazo, ukibaza umuntu uba mu bukode, ukibaza umuntu usarereye itakaye, ukibaza uko abayeho. Ariko mu gihe bari bashushe nk'abadukingurira, nabo nahuye n'abantu benshi, nahuye n'abakristo benshi bafite amashimwe, ndetse ngewe hari nabo natekerezaga nkavuga nti bari abantu rwose bashobora kuba barakubititse byarabarenze. Ariko uko muganiriye n'umuntu w'Imana ukumva hari ikintu Imana yakoze muri kiriya gihe cyari gikomeye, ukumva hari ibintu bikomeye Imana yakoze. Hari bambwiraga bati rwose twabonye Imana muri COVID mu buryo butangaje, twariye mu buryo tutari dusanzwe turya. Wabitekereza rero wabihuza n'ibihe twari turimo, ukavuga uti nimureke Imana, Imana iratangaje. Hari igihe twumva ubuhamya bwinshi bw'abantu baba mu bukode badanafite n'akazi, ariko yahagarara mu rusengero avuga Imana, avuga ukuntu imutungisha, ukuntu Imana imubeshaho, wowe ukaba utabishyikira, ukaba watekereza ko anabeshya. Ariko iyi Imana yacu ni Imana ishobora byose, ni Imana ica inzira aho zitari, koko ikagaburira umuntu ari mu ikode, ikagaburira umuntu adafite umushahara, ariko ikabikora. Abantu benshi, hari abantu bize bapfundikanya ndetse akumva n'igihembwe ntikizarangira, bagapfundikanya
ariko Imana ishimwe umuntu akiga segondera akiga kaminuza akayirangiza kubera Imana nubwo wagiye upfundikanya ariko hari ukuntu Imana yagiye ibigenza ibigenza gaca inzira aho zitari ukabona umwaka urarangiye wenda mu gihembwe ugasibamo nk'icyumweru wanyu batarabona minerivari ariko Imana yagiye ica inzira uriga urarangiza izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Hari abantu benshi bagiye bahura n'uburwayi bakavuga bati noneho turapfuye birarangiye noneho rwose turaraze ntituzongera kubona umucyo w'isi. Ariko hari abantu benshi Imana yagiye icira inzira uyu munsi bariho bagatanga ubuhamya ku Imana yabakuye mu mwobo w'urupfu ku mwobo w'urupfu. Imana yacu ishimwe ni Imana ica inzira aho zitari bene data. Ni Imana ikora ibyo tudatekereza. Icyo dusabwa twebwe ni ukuyiringira no kuyihangaho amaso no kuyikiranukira. Imana tukayikomezaho uko yarinze Eliya mu gihugu cy'amapfa, uko yamutungishije akagaburirwa n'ibikona atazi naho inyama ziva atazi aho imitsima iva. Ariko harimo abajya bavuga ngo birashoboka ko ibikona byajyaga kwa Ahabu bigaterura iyo mitsima n'inyama. Ariko ibyo simbitindaho cyane, aho byaturuka hose Imana ifite inzira zirenga igihumbi byo kugutabara. Imana ishimwe, Imana ifite inzira zirenga igihumbi yanyuzamo igisubizo cyawe, yanyuzamo ibyo uri gusengera kandi ukazabona ko ari Imana koko yabikoze mu gihe cyayo. Bene data rero ndabashishikarira kugira ngo tuzamure kwizera, tuzamure kwizera kuko usanga abantu b'Imana duhungabanywa bana agahungabanywa n'ibibazo, umuntu agahungabanywa n'ibikomeye ahagazemo, umuntu agahungabanywa n'ibimugerageza, umuntu yareba hirya yareba hino akabona nta nzira, umuntu akazi gahagarara akabona arapfuye, umuntu amafaranga yabura akabona arapfuye. Ariko reka duhanga amaso ku Uwiteka kuko niho ibisubizo byacu biri. Yego tugomba gukora, tugomba gushakisha, ariko muri ibyo byose twiringire Uwiteka kuko adufasha mu bidukomereye byose. Ndagira ngo rero nsoza iyi nyigisho nawe utekerezaho Imana yagiye gucira inzira. Ni henshi uhibuke wenda wishwe n'inzara. Buriya abantu bishwe n'inzara barabizi cyane, abatarishwe n'inzara bashima Imana, ariko inzara iraryana. Ariko Imana yarakugaburiye, hari igihe wabaye mu ikode ariko Imana yaragutungishije kandi uyu munsi wavuye mushima Imana. Hari igihe wageze kure ko gupfa ariko uyu munsi uriho. Mbese iyo ibyo ngibyo iyo ibyibutse uyu munsi kwizera kwawe guhagaze gute? Ibi ngewe iyo mbyibutse, iyo numvise ubuhamya bwa bene data, iyo ntekereje ibyanjye mba numva ari nk'amabuye yo gutarukiraho, ari nk'ibidukomeza mu rugendo kugira ngo dushikame turebe imbere twumve ko yakoze biriya n'ibindi zabikora. Imana ishimwe. Bitume rero tugira ibyiringiro mu Mana kandi bitume dusengera n'abandi bene data baba bari mu bibazo, baba bihebye, tubakomeze kuko Imana yacu ica inzira aho zitari. Uko yari iri n'uyu munsi ni kwirikana kwizahora. Iya turinze, yaturengeye, yafashije n'abakozi b'Imana dusoma muri Bibiliya, ntaho yagiye iracyariho. Mureke dusenge Imana rero, kandi niba nawe hari ibyo ubona bikuyobeye, hari ibyo ubona bigucanze, iringira Uwiteka niwe ubasha kugukura muri ibyo bibazo byose. Mureke dusenge Imana, tuyishimire ibyo yadukoreye kandi tuyiragize n'ibyo tubona bimeze nk'imisozi. Mana yacu
Mana nziza turagushimye kandi turaguhimbaje kuri Imana icinzira aho zitari uko warengeye umugaragu wawe Eliya uko natwe wagiye uturengera misi yatambutse uko warengeye bene data tukumva ubuhamya bwa benshi turagusaba kugira ngo dufashe kugira ngo ibyiringiro byacu bikomezwe muri wowe twe gutentebuka nk'abatarabonye Imana ahubwo no mu bihe duhagazemo no mu bihe byabitoroheye buri wese aguhangweho amaso wowe ugaburira Eliya ukoresheje ibikona gusa ukamugaburira ukoresheje umupfakazi kandi giseke kikakomeza kikuzura impere zigakomeza ikuzura rekaho tuvanemo ibyiringiro yuko natwe ibibazo twaba dufite byose ari wowe ubasha kubidusohoramo urakoze rero data twese re kugarurira abantu bawe ibyiringiro abari babuze ibyiringiro abari babonye ntanzira abari babonye nta cyerekezo mana utanga ibyiringiro bishyitse kandi udukomeze kugira ngo tugukorere tudatentebutse kandi tudacogojwe n'ibirushya by'isi byose tubisabye Imana mu izina rya Yesu amen amen.